Dore bimeze neza tuvuye mu gikorwa cyo kwibuka abacu bazize Jenoside yakorewe Abatutsi hano mu murenge wa Nyundo. Ngira ngo iyo umuntu yibutse uwe ndetse agaranashingura uwe kubarokotse Jenoside birabashimisha. Muri bantu ki? Murakoze cyane. Iri tsinda Kagame 17/24 muze turwubake ryatangije ari itsinda ry'abasocial media influencers bakoresha Twitter cyane. So nyuma riza kwaguka rijyamo abaturage, umuntu wese wumva ashishikajwe no kuberanya kwa president k'amaboko, umuntu wese muri iryo tsinda yaje turamwakira nta kibazo. Ariko tukibanda ku bantu abasocial media influencers bakoresha Twitter, bakoresha izi mbuga nkoranyambaga mu rwego rwo gusigasira ibyagezweho, mu rwego rwo guhangana n'abaharabika leta yacu ndetse n'igihugu cyacu muri rusange. Twibumbiye hamwe rero mu rwego rwo kugira ngo nibura ibyo byiciro byose tubijyane. Rero iri tsinda riri mu gihugu hose, mu turere twose turimo, kuko umuntu wese aho yaba yari yifuza kutujoininga aratujoininga. Ntabwo ari Kigali, ntabwo ari Musanze, ni Burasirazuba, ni Burengerazuba, ni Amajyaruguru, ni Amajyepfo, hose turiyo. Ubu ngubu turi itsinda ritubutse cyane, kuko muri turere twose dufitemo abantu, nariho binatworohera kugira nibura tubone bya bikorwa by'iterambere twamaze kugeraho muri manda y'imyaka 7 nyakubahwa Perezida wa Repubulika yatangiye 2017. Aka karere twifatanyije nako ni akarere ka Rubavu, mu cyahoze ari Gisenyi ya kera. Hakuye ubuhe butumwa nk'urubyiruko? Ubutumwa tuhakuye ni ubutumwa butandukanye, ndetse bwo ko nibura ubumwe bwacu bw'abanyarwanda bugomba gushingira nuko tugomba kumenya amateka yacu. So ngira ngo iyo abantu baje hano ku rwibutso, hari ibiganiro bihatangirwa, hari ubuhamya buhatangirwa, ibyo byose ni ibitwibisha bitwereka aho twavuye kugira ngo tumenye aho tugeze ndetse n'aho tujya. Rero nk'urubyiruko, ubu butumwa ni ubutumwa bw'ingenzi abantu baba bakeneye, kuko utazi yava ntamenye yajya. Twakubutumwa butwereka yuko u Rwanda rufite icyizere, ngira ngo kwa ubonye ari urubyiruko rwitabiriye, ari abakuze bitabiriye, bishate kuvuga ngo bwa bumwe bwacu bwa budaheranwa twamaze kubusingira nk'abanyarwanda. Indirimbo zawe mu ndirimbo watura abarokotse Jenoside yakorewe Abatutsi muri ibi bihe bakihangana bagakomera ni nk'iyihejiste? Ni indirimbo nise icyizere. Ndabona icyizere mu banyarwanda, dore na za mfubyi ziri kwiyubaka, barambiwe guheranwa na gahinda bafashe icyemezo cyo kwiyubaka. Kanyuremo gato cyane ku masegonda 15 yonyine. Ndabona icyizere mu banyarwanda, dore na za mfubyi zirimo kwiyubaka, barambiwe guheranwa na gahinda bafashe icyemezo cyo kwiyubaka. Murakoze cyane. Kuri mikoro za Chaba TV, ni Chaba TV 2017/24, natwe twiyemeje kurwana rugamba. Justin, reka tugushimire cyane. Murakoze cyane. Namwe Imana ibahe umugisha, kandi abantu bose bakurikira Chaba TV ndagira ngo ni umusanzu wabo mu gukugira ngo nibura bakande subscribe and like, kugira ngo nibura ibiganiro byayo bijye bibageraho umunsi ku munsi. Thank you so much. Thank you.